Rwanda umukobwa aramukwepa. Yes. Imbwa ku muhanda. Urumva, namumanuye, yitwa Jabo, yagira akavuyo. Arambwira ati: "Rero nagiye ndikodinga abakobwa benshi bo mu Rwanda." So ngira ngo arabeshya, ni ukuri yanyoherereje. Murabona twa tuvidiyo twa view once, yarabarikodinze benshi. Ndamubwira: "None se izi video uzazikoresha iki?" Arambwira ati: "Njye nta kindi nzazikoresha," ati: "ariko ubu uzajya ashaka kuzamura umutwe nzajya amusubiza hasi." Arambwira ati: "Kandi nta nubwo ari njye gusa wazirikodinze," ati: "Abatipe benshi tubana hano muri US barazifite," ati: "Barabikora cyane." Rero ndatekereza yuko kugeza ubu, so guys, if you are dating someone, I mean, okay, si ukuvuga ngo ni umuntu wo hanze gusa, sinzi niba n'abantu bo mu Rwanda bahamagarana ama video call, bafitanye uwo mubano. Ariko ikintu yambwiye ko nyine abantu benshi bo mu Rwanda babaye leaked, hari amavideo menshi. Noneho ikindi yanyeretse abakobwa, man, ngewe nzi kabisa hano tujya tunahura sha. Ubwo nyine nabuze, ubwo hari umukobwa umwe, man, turi n'inshuti, nabuze n'icyo mubwira. Nabuze- Nawe nakubajije ngo ubukene uzi buba muri Kigali, umuntu yajya guha amafaranga kwishyurira inzu agupapa ko mama yakubwira ngo video ukavuga ngo nkwe. Kara, rero reka nkubwize ukuri, Karangwa. Icyo gihe abajene bo mu Rwanda mukure amaboko mu mufuka.